Ngiye kubaririmba indirimbo ya Buravan yitwa Supernatural. Yeah, ndakazi, ni keza. Supernatural. Urakazi? Nanjye ndagakunda cyane, ndakazi cyane rwose. Twagiye. Okay. And I know my girl, she loves me, and she knows kano kadudu. Aho unyumvira ruko kw'Imana. Akadudu kae. She knows kano kadudu, kano kadudu. Kano. She Kano. knows kano kadudu. Kuyo ndirimbo ni iya Buravan Ariya ngo cyangwa ni iya yaririmbaga ngo "My girl, she loves me, she know." Hari harimo ijambo "no". Natwe rero she know kano kadudu. Ntabwo njye nshyigikira ubusambanyi Iyi. mu izina Kandi rya uvuga ngo Yesu. uramutse wumvikanye na mikoro. Nakumvikana, none se kumvikana no gusambana? Muba mugiye gukora urukundo. Are we. Baza se nyine wumve. Gukora urukundo, urukundo Man, hari rurasanzwe ibintu ruriho, Imana kubera yashyize iki muri mugomba twebwe, man. Wumva iyo uri kumwe n'umuntu nyine ukumva wamwishimiye, ukumva ibintu biri kuva mu mano bizamuka mu mavi bikageza no mu nda, ukumva mu nda ibintu biri gucikagurika, bikaza hano mu gatuza ukumva biranze, Ariko Brian, bigatangira ariko bikajya ku Brian, munwa, ukavuga udidimanga, uri ugatangira ukagaba imodoka Uti yasabye nari, utaranayibona, ugatangira mu mutwe ukumva ibituta byahagaze kandi biryamye. Ibyo bintu ntawe uzi ahantu bituruka, ugasanga wa undi nawe muri kumwe yashize. Byashyushye, byashyushye. None ugasanga ibintu muhise muhuza mukarongorana. Icyaha. Uretse se mukishima we, attention. Rega papa, n'ibiro nabyiburiye njyewe. Inzu zose ziri aha nazirebyeho, ubundi ibiro bisa bite? Gusa bavuga ni iby'uyu mwana, ibiro bisa bite? Ariko wasanga ibiro byaho wasanga bisa nk'ibyo ku kagari, ko nabonye ari umweru. Ubu ngubu ahantu hose ndi bujye nasanga ari umweru, ndamenya ko ari ibiro pe. Ni ngo bagenzi aba byose njye mbumura byo pam nanakubita. Haleluya, haleluya. Dufite mapu y'igihugu cy'ijuru. Aho kugira ngo Ujya kurana na mama, ninde wabuguhitiyemo? Ibyanjye na nyoko ntubyivangemo. None se ngiye ibyanjye kuki ushaka kubyivangamo? Aho kugira ngo umwene rumasha nazagenda akundane n'imbwebwe cyangwa imbwa wuwu, sibyo agomba kukurongora. Ntibazandonga. Apfa kuzana 500,000 angahe, 500. Excuse me. Ya baba we, uranutse ngo njye ngo ndi gusku gusku, oya, ngo njye gusku gusku byawe. Papa, ntabwo wakubwiye ngo gusyo, ndakubwiye ngo excuse me. Yabisubiyemo n'izina ry'Imana, njye ndi gusku gusku. Mfasha ujye nta Rwose urakuze bwana diregiteri, kuko nkubonye uyu nguyu nari nje kwandikisha umwana wanjye, afite imyaka nk'iy'ikigugu rwose, nk'ibijumba biri mu murima. Ufite imyaka ingahe se ubu? Harya mwana wawe ufite imyaka ingahe, ko ngewe numva nayibagiwe? Ubu ngubu mfite imyaka 28. Mu bitaro narwaye imyaka 11, ubwo mfite 17. Ubwo se niba ufite iyo myaka, se afite imyaka ingahe sha? Afite 71, dore ko ataba anayizi. Niyo mpamvu nari muzanye ngo umukire mu wa gatandatu segonderi, kuko rwose andi yayateyemo karito ku buryo ejo bundi yazagusimbura. Dore rwose ndimo ndabona uruhara rwakonkobotse.